mbere na mbere ndabanza gushima imana kuko ni byose nyine n'imana iba yarabikoze kandi ikindi ndishimye cyane nyine kubara bari abakinnyi benshi cyane baba bakina muri shampiyona ariko nyine nabo baba bifuza uno mwanya ariko kano kanya ni njyeho hari ndishimye cyane umutoza nangirira icyizere muzambona we ingamba zawe ni zihe ingamba zanjye ni ukugaragaza ibyo mfite nkafasha n'igihugu nyine nubwo umukino muvuga ko nta kintu uvuze ariko nyine urakivuze kuri njyewe mpawe amahirwe n'abagenzi banjye ubutumwa ku banyarwanda abanyarwanda nababwira ko batakitanga umukino nta kintu uvuze baze bakadushyigikira nyine match bari match